Ibihe byiza kuri mwe mwese mukomeje kubana na gahunda zitandukanye za televiziyo Rwanda ikazemo yo twinjiyemo y'amakuru avugwa muri uyu mugoroba mugiye kugezwaho nanjye Paul Rutikanga mfatanyije n'itsinda rigari kugira ngo abagereho gatanu kuri gatanu. Kuri iki cyumweru Perezida wa Repubulika Paul Kagame yageze muri Uganda aho biteganyijwe ko ahura na mugenzi we Perezida w'iki gihugu Yoweri Kaguta Museveni ndetse bikaba biteganyijwe ko umukuru w'igihugu Paul Kagame yanitabira ibirori by'isabukuru y'amavuko ya Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba. Dendure ingingo tubabwire ko abanyamuryango ba FPR Inkotanyi bo mu karere ka Nyagatare bahagarariye abandi mu byiciro bitandukanye bavuga ko bahangayikishwe n'ibibazo bikibangamiye iterambere ry'abaturage ku isonga hakavugwa ikibazo cy'abana bata ishuri ko tubikurikira mu nkuru ya Munyaneza Geoffrey. Mu kungurana ibitekerezo hagati y'abayobozi b'umuryango wa FPR Inkotanyi bahagarariye abandi mu byiciro bitandukanye hamwe n'ubuyobozi bw'umuryango ku rwego rw'akarere ka Nyagatare hibukijwe ko mu rwego rwo kwihutisha iterambere ry'uyu muryango mu bikorwa bitandukanye ukora harimo no gukemura ibibazo bikigaragazwa cyane nk'ibibangamiye imibereho y'abaturage. Muri ibyo bibazo bikibangamiye abaturage kiri ku isonga n'icy'abana batishuri. Nk'ubu mu gihe hashize icyumweru kimwe gusa igihembwe cya gatatu cy'amashuri gitangiye mu karere kose ka Nyagatare harabarurwa abanyeshuri 16384 mu byiciro byose bataragaruka ku mashuri mu gihe abanyeshuri 118 bo bataye ishuri burundu. Iki kibazo kimwe n'icy'abamwe mu baturage badafite inzu zo kubamo, ikigwingira ry'abana n'icy'abamwe mu baturage bakirana n'amatungo. Nibyo abanyamuryango bemeza ko bagiye guhagurikira kubikemura ku bufatanye hagati yabo n'abandi baturage basanzwe. Ibibazo bibangamiye umuturage ni ibintu bituraje ishinga nk'urwego rw'umuryango, cyane cyane ko buriya mu mahame tugira y'umuryango tugira mihame y'uko tugamije guteza imbere imibereho myiza y'abaturage. Ntabwo twagira imibereho myiza y'abaturage dufite umunyamuryango urarana n'amatungo, dufite umunyamuryango udafite aho aba, dufite umunyamuryango udafite ubwiherero bujyanye n'igihe, dufite umunyamuryango muri rusange ufite ikibazo cyo kugwingira. Si ibyo gusa, n'umunyarwanda muri rusange. Ibyo rero dushaka twafashe ingamba. Ejo bundi tumaze iminsi dukoze igikorwa cyo kureba abo bantu kuri buri mudugudu wose, abanyamuryango bari muri ibyo byiciro byose bitandukanye bafite ibyo bibazo, ku buryo dufite ingamba z'uko ubwo twabamenye tugiye gutangira kureba ibyo twakora. Icya mbere, udafite aho aba ni ukumwubakira, kandi abanyamuryango n'abanyarwanda muri rusange barabyumva. Hari abana benshi bataye amashuri ariko ku bufatanye bw'ibigo by'amashuri tumaze kumenya ngo abana bataye amashuri, buri kigo gifite abana bataye amashuri, natwe abanyamuryango tukamenya abo bana kuko bafite amazina yabo, noneho tugafasha kujya kwigisha abo banyu muryango cyangwa se n'abaturage abo bana kugira ngo bose basubire mu ishuri. Umunyamuryango akomba kuba intangarugero muri byose. Tugiye kwegera ababyeyi, twegere nanone abarimu kugira ngo dufatanye twese n'inzego z'ibanze kugira ngo dusubize abana mu mashuri. Chairman w'umuryango wa FPR Inkotanyi mu karere ka Nyagatare akaba n'umuyobozi w'aka karere Gasana Steven agaruka cyane ku ikorwa ry'ubukangurambaga bugamije gukangurira abanyamuryango gukemura ibibazo bikibangamiye iterambere ry'umuturage muri rusange, ariko bukanakorwa hagamije gukomeza kunoza imikorere myiza y'umuryango bwawe. Ingingo ya mbere ni ubukangurambaga bw'abanyamuryango ku bijyanye na gahunda z'umuryango. Ubwo rero twarimo dufata ingamba zo kuvuga ngo dukomeze guhugura abanyamuryango ku mahame y'umuryango, ku mikorere y'umuryango. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, twavugaga ibibazo bishobora kuba biri mu burezi nk'abanyamuryango bakwiriye kugeramo uruhare kugira ngo bikemuke. Hari ubwitabire bw'amashuri bw'abanyeshuri ku mashuri, hari imikorere y'ikigo cy'ishuri ubwacyo ubwo gisanzwe gikora, hari gahunda zo kubaka kugaburira abana ku ishuri. Nibyo ngibyo twagiye tuganiraho bijyanye n'uburezi, ariko twanashyizemo n'ibintu bijyanye n'ubuzima kugira ngo bagire ubuzima bwiza, bagire imikorere myiza. Ubuzima bwiza rero ni ibyo bijyanye n'imirire, ni ibyo bijyanye n'isuku, ni ibyo bijyanye no kugira inzu, kandi abanyamuryango barafatanye. Hongeye kwibukiranya ko mu mikorere nyayo isanzwe iranga umuryango wa FPR Inkotanyi, abanyamuryango batagomba kurebera ibibazo mu baturage bibugarije, ahubwo bagomba kugira uruhare rukomeye mu kubikemura. Icyihutirwa mu maguru mashya akaba ari icy'abana batishuri. Munyaneza Geoffrey mu karere ka Nyagatare. Tuvuye mu karere ka Nyagatare dukomereza aya makuru mu karere ka Muhanga. Ubuyobozi bw'aka karere butangaza ko bwizeye umusanzu w'urubyiruko muri gahunda za leta, cyane ko ubu hasubukwa ibikorwa birimo n'imikino aho bahura n'abagize iki cyiciro bakabagaragariza uruhare bafite mu buzima rusange bw'igihugu. Ibindi turabyezwaho na Alexi Namahoro.
nkuko bitangazwa n'ubuyobozi bw'akarere ka Muhanga ngo imikino yatoranyijwe nk'uburyo bworoshya uguhura kw'abantu benshi kandi icyarimwe mu mpera z'iki cyumweru umurenge wa Rongi wasoje amarushanwa mu mupira w'amaguru irimo n'ubukangurambaga ku kurwanya ruswa n'akarengane himakazwa imiyoborere myiza ikipe y'abakobwa ya Gasagara yatwaye igikombe itsinziye Ruhango abasore ba Ruhango bo batsinda abanyamirambo Umuyobozi w'akarere ka Muhanga Kayitare Jacqueline avuga ko uburyo buzazamura ubusabane hagati y'abaturage ubwabo kimwe n'ubuyobozi ikintu cyari cyarahagaritswe n'icyorezo cya COVID-19 Iyo abaturage batubuze bagenda bagira bimwe batakaza bibagirwa cyane cyane rero mu bantu twabonye basa nabagiye babura ndetse bakangirika mu buryo bumwe cyangwa ubundi twasanze ari urubyiruko Icya mbere twabonye abana batamashuri cyane twe tugira n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro twabonye urubyiruko rwihutira kwigira aho ngaho kujya gushaka amafaranga bagata amashuri mu muryango uyu munsi harimo ibibazo bikomeye kandi n'abana bafite mu ruhare kuko tumaze imyaka ibiri dusa n'abadindizwa n'iki cyorezo ni ngombwa ko dushaka ibintu bibahuza bikaduha ibyishimo bikaduha gusabana nabo ariko twabona n'uburyo bwo kunyuzamo ubutumwa tukongera tukibukiranya inshingano za buri wese muri twe mu iterambere ry'aka karere ariko turavuga ngo kugira ngo tugere ku bantu benshi bashoboka tumanure ibi bintu tubigeze ku rwego rw'akagari kubera ko imikino yitabirwa cyane n'urubyiruko hitezwe ko izi gahunda z'imikino zizazamura uruhare rw'iki cyiciro mu kwitabira gahunda za leta no kwesa imihigo mu nzego zinyuranye abana nibagende ku ishuri hari uburyo bw'amashuri asanzwe hari uburyo bw'imyuga abana bashobora kwiga ariko kandi turifuza abana mu muryango ari abana bafite ikinyabupfura abana bazira ibiyobyabwenge abana bazira ubusinzi birinde ubu bucukuzi butemewe kuko burimo buranabatwarira ubuzima bukanangiza ibidukikije nabo ingaruka zikabageraho turifuza u Rwanda rw'ejo ruteguye neza Umuhuzabikorwa w'inama y'urubyiruko mu murenge wa Rongi avuga ko kubera ko ingamba zo gukumira icyorezo cya COVID-19 zatumaga abantu badahura nk'urubyiruko nabo bumvaga basa n'abatakaye ariko ngo iyi mikino iratuma bongera guseruka no kugaragaza uruhare rwabo mu buzima rusange bw'umurenge iratuma twongera kubona urubyiruko tumenye ibikorwa rukora nuko n'ubuyobozi budufashe kuba ubuyobozi budufashe kuba bwateza ibyo bikorwa byabo imbere ndetse banadufashe kujya mu ngamba no kwesa imihigo y'umurenge wacu wa Rongi gahunda za leta tuzisangamo n'ubuyobozi budutera inkunga bukagenda bushyigikira ibikorwa byacu bimwe na bimwe dugakorera n'amakoperative amakoperative yacu bakayatera inkunga ugasanga dufite ibikorwa natwe twakoze bituma twiteza imbere gusa bagaragaza ko ibikorwa remezo bafite mu mikino n'imyidagaduro bidahagije ubuyobozi bukavuga ko bizakemuka binyuze muri gahunda zisanzwe zo gushyigikira urubyiruko iyi gahunda y'amarushanwa iri mu mirenge yose mu karere ka Muhanga ariko umurenge wa Rongi ubaye wa kabiri ukabukurikira wa Nyarusange mu kugera kuri finali Alex Namahoro i Muhanga Tuve Muhanga twerekeze n'undi mu karere ka Nyagatare makuru ajyanye n'ibikorwa remezo Abakoresha umuhanda Nyagatare Tabagwe Karama kimwe n'abakorera ubucuruzi mu nyengero zawo barishimira ko nyuma yaho ushyiriwemo kaburimbo byaborohereje ndetse ugatuma begerezwa ibikorwa remezo bishya birimo amashuri ndetse n'amavuriro. Mugenzi wacu Maurice Ndayambaje yawutembereye maze adutegura inkuru ikurikira. Bamwe mu boroherejwe n'uyu muhanda barimo abaremye isoko rya Karama buri wa gatandatu bavuye mu bice bitandukanye by'akarere ka Nyagatare nyine byaduhaje n'abantu bajya batandukanye n'abantu bagenaga ingendo zigiye zitandukanye batinye bakuze naho n'abantu bazanaga ibiribwa bigiye bitandukanye bavuye mu Kabuga bavuye mu Kama bavuye ahantu bita Kibumbi tugahura twese tugahuriza hamwe twese nyuma umugozi umwe bitewe n'ibyo bazanaga naho twahurizaga uyu muhanda dufasha mu buryo bwo buhahirane Woko bina hanga bajya zagite ngaha kugirira ya no mahano dusha kuko murabona ko babagukora ibintu byabaye byiza turashimira umukuru w'igihugu wabaje kuduha kaburimbo muri rusange ibintu ni byiza aya masoko ara hanga ha imodoka ziragenda nta kibazo ibintu byose ku buryo wewe n'umuntu ufata nk'igito cyaha kugirira kukizana no ku soko ni ibintu bemeze neza umuhanda ureshya ni 31 ivo mu mujyanya gatare ukanyira mu murenge wa Tabagwe ugahinyira mu murenge wa Karama nyuma gushyirwamo kaburimbo bingenzi zoroheye abakora ubuhinzi bw'urutoki hahi Karama dore ko kubigeza mu mujyanya gatare imbere y'ikorwa ry'uyu muhanda byagoranaga kandi hariho bafite isoko ry'uyu musaruro ndiho umuhanda utarazi niba kaburimbo kwaba batubangamiye kubera ko uwo muhanda w'igitaka urugero hano nk'imvura yaragwaga ugasanga hagiyemo nk'ibinogo ugasaka hagiyemo ugasanga amagare gupfa ako mugubo kaburimbo ubwo yajemo umuntu aragira nta kibazo aho twajyaga twageraga dutinze
ariko ubu ngubu tugerayo vuba vuba. Kuva kandi uyu muhanda wakorwa abawuturiye bo mu murenge wa Tabagwe begerejwe ivuriro rishya, naho abatuye Karama nabo bahabwa ishuri ryigisha imyuga n'ubumenyingiro, hanagaragara n'umudugudu ntangarugero gishura IDP Model Village watujwemo imiryango 64 y'abaturage batishoboye. Ntiwarenze amaso inyubako z'ubucuruzi zimaze kugera muri ibi bice bitandukanye uyu muhanda wubatsemo zifasha ubucuruzi gutera imbere. Bamwe hano hari ameze nabi, hari ibibuye bishinamye, abantu bagakora impanuka hano imbere ya polisi hano. Ako munsi umuntu agenda nta kibazo nta ngaruka ahura nayo. Ubu ni imodoka rwose ziragenda, nari ntuza n'amafaranga y'urwo gucuruza, tugenda tubona n'abantu baturutse hirya no hino kubera umuhanda kumeze neza. Kuvugurura amazu rwose nabyo turagenda tubigerageza buhoro buhoro. Ubu ngubu bitewe ko ubucuruzi bitewe n'umuhanda wagiyeho, ubu ngubu n'imodoka ziragerageza kuzana ibintu bitugezeho vuba vuba tutamanje kuvunika. Ubuyobozi bw'Akarere ka Nyagatare bwo hatangizwaga ikorwa ry'uyu muhanda mu mwaka w'2019 bwashimangiye ko ikigamijwe ari ugufasha abatuye imirenge y'icyaro kubona umuhanda bakoresha bagemura umusaruro wabo mu mujyi wa Nyagatare. Harimo no kubakwa n'indi mihanda ya kaburimbo irimo Nyagatare Kanyinya Kagitumba ndetse no kuvugurura uwa Nyagatare Ryabega. Maurice Ndayambaje, Televiziyo y'u Rwanda mu Karere ka Nyagatare. Tuve Nyagatare twerekeza Nyamasheke, mu gihe hari bamwe mu baturage bo muri aka karere bagaragaraho gusarura amashyamba yabo ndetse n'aya leta mu buryo bw'akajagari adakuze. Ubuyobozi bw'aka karere bwihanangirije abagaragara ibi bikorwa ko ngo uzabifatirwa amazahanwa by'intangarugero. Dominique Nyombayire na Jeanne Paul Biraboneye barakomeza. Ubusanzwe iyo witegereje hirya no hino mu bice binyuranye by'akarere ka Nyamasheke, usanga imisozi yambaye amashyamba. Kuri ubu hamwe urasanga ibiti byaratemwe byose, nta na kimwe gisigaye, ibintu biteye impungenge z'uko bishobora guha urwaho isuri yangiza imirima y'abaturage. Bamwe mu baturage bavuga ko impamvu bahitamo gusarura amashyamba rimwe na rimwe hatarakura neza ari uko hari ubwo baba bakeneye amafaranga yo gukemura bimwe mu bibazo byo mu rugo mu buryo bwihuse, bagatangira gutema buhoro buhoro ibiti bike bagurisha cyangwa se bifashisha mu mirimo yo mu rugo ya hafi. Nkakuramo n'agashyamba kuburyo nabona nyiri urukwi nka rucana, nabona wenze nk'agafaranga kakaba kantunga, nkagurishamo nk'agati nkabana kakaba kantunga. Nakuraga mu tuti tunzuna. Uragenda mu ishyamba ryawe ugatema ibiti byawe ukaza ukubakwa ugasana urugo rwawe ugasana ikiraro cy'inka, ariko igiti cyo kubaza, ibiti byo kubaza niho ujya ku murenge. Aba baturage bavuga kandi ko ikibazo cy'ubutaka bukomeza kugenda buba buto kandi bukenewe gukorerwaho byinshi, ari kimwe mu bituma hari abahitamo kurimbura amashyamba baba basanganywe. Ugenda ubona ko muri rusange aho abaturage bahingaga mu minsi yashize turi kugenda dusunikwa n'icyayi tuvamo. Ubwo rero no kuvuga ngo umuturage wenda ashobora kuba yaba n'impamvu yo kugira ngo aho yari afite agashyamba akuremo iryo shyamba, wenda abone uburyo yahinga n'iyindi myaka yakeneye. Ubwo nyine uvuga ngo yagitemye, wenda ari aho yagombaga kuba yagihinga kandi ashaka kuhahinga imyaka ntabakigishyizemo. Ubuyobozi bw'Akarere ka Nyamasheke busaba abaturage kwirinda ibikorwa byo gusarura amashyamba yabo atarakura ndetse bukanihanangiriza abagaragaraho kwangiza amashyamba ya leta kuko bihanwa n'amategeko. Abangiza amashyamba ya leta bo urumva ko n'ibyaha ibyo ngibyo, amategeko aricyo ateganya, hari ibihano ateganya, abo ngabo baba babikoze babifashe bashobora gufungwa. Icyo kibazo rero muri mirenge ya Mahembe, Macuwa, Kirimbi na Karambi ni ikibazo tumaze kumenya kandi tumaze igihe tuzi, tuma dukorana na Reserve Force twashyizeho abarinzi kugira ngo wenda ibyo byaha byo kwangiza amashyamba ya leta bigabanuke. Ikindi nacyo ubutumwa twabaha, ntabwo twakwishimira ko abantu bagira ahantu butayu kubera wenda kuba abantu babikora, ni ukugerageza gukomeza gukora ubukangurambaga bwo kumvisha akamaro k'ishyamba no kugira ngo wenda n'unabikoze abikore mu buryo butarimo akajagari cyangwa se uburyo bushobora kwangiza ibidukikije. Ubuyobozi bw'Akarere ka Nyamasheke buvuga kandi ko mu rwego rwo gukemura ikibazo cya hamwe na hamwe hagaragara ko amashyamba asarurwa hagasigara aho hambaye ubusa, hari bimwe mu byo batangiye kugikoraho kandi ngo urugendo rurakomeje. Aho rero ijyanye ni ukuhareba nimba hagomba gusubiramo ishyamba, abantu bagashishikarizwa gutera mu kwezi kwa cyenda kugira ngo wenda ibyo biti byongere bikure. Igihari cyo ni ukuvuga ngo umuntu ashobora gutema ishyamba rikashira, ashobora kuba afite gahunda yo kuhashyira ibindi bihingwa cyane cyane mu begereye umukandara wa Nyungwe, kubera ko hari icyerekezo gihari cy'uko twagombye kugenda twagura ubuso buteyeho icyayi. Ubu ijyanye ni ukuvugana n'abafite ubwo butaka nimba ari ubwabo, hakarebwa nimba bafite gahunda yo kuhatera ibindi bihingwa nk'icyayi cyangwa se nimba bagomba gushyiramo amashyamba kugira ngo mu kwezi kwa cyenda abagomba gutera ishyamba dukore imigambi itandukanye no kwashishikariza kongera kuhatera ishyamba kugira ngo dukomeze tubungabunge ibidukikije binyuze mu gutera ibiti. Ubuso buteyeho amashyamba mu karere ka Nyamasheke bungana na hektari zisaga 45,000, mu gihe akarere kose gafite ubuso bungana na kilometero kare 174,000. Dominique Nyumbayire, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Nyamasheke.
Namakuru ya televiziyo Rwanda rumukomeje gukurikira imvura yaguye mu ijoro ryake yateje imyuzure yangije ndetse n'ibikorwa remezo bitandukanye mu bice binyuranye by'umujyi wa Kigali abaturi imihanda irimo kubakwa bakaba bagaragaza ko itarakorewe imiyoboro y'amazi imvura ituma atemba mu baturage ikabangiriza imitungo Jean Paul turatsinze na Habonimana Claude batembereye mu bice bitandukanye bareba uko byari byifashe reka tubikurikire mu nkuru ikurikira aha ni Kicukiro Centre mu mujyi wa Kigali abakora mu nzu y'ubucuruzi itangirwamo serivisi z'amabanki n'ibigo by'imari iciriritse bazindutse bakura icyondo n'amazi yazanwe n'imyuzure muri iyi nzu zimwe mu mpapuro zifashishwa ndetse na za mudasobwa byangiritse ni nako bimeze ku bacuruzi nabo bapakururaga ibicuruzwa byarengewe n'amazi birangirika by'umwihariko ahaparika imodoka ndetse n'ahari n'isoko ry'imbuto n'imboga mu gice cyo hasi y'inyubako amazi yuzuye arengera ibyo bicuruzwa abakora muri aka gace bemeza ko imyuzure yatewe n'uko kuri uyu muhanda uri kubakwa nta miyoboro y'amazi yacukuwe bikaba byatumye ibicuruzwa byabo byangirika amazi ava mu muhanda yinjira mu nzu arinjiramo hose biruzura murabibona ko amafirigo yose yarengewe birazima byose amafirigo rero arahenze ari ibicuruzwa birimo byose byangiritse nta kintu na kimwe kabisa twarokoyemo amamiliyoni 24 n'ibihumbi 800 urabona za kawunga imiceri amafarini amata byose byinshi byagiye bimeneka haje imvura idasanzwe natwe twari twarengewe ku buryo yaguye ikageza nko hafi mu masaha 7 n'igice nibwo navuye hano imvura ikigwa rero ngira ngo abacuruzi turaza kwishyira hamwe tubibarure byose namwe muratuvuganira nka Arabie kugira ngo babashe kwishyurwa kuko hangiritse ibintu byinshi n'igihombo kinini cyane umucuruzi atabashije kwishyurwa yabasuye inyuma bikabije cyane n'ahantu bigeze bateganya aho amazi anyura ahantu hari nk'umuferege rero no kuvuga yuko amazi yose yayise aza muri no cave no kuvuga yuko ahantu nkorera amazi yazamutse ku buryo amazi yazamutse nko kuri metero imwe n'igice ubona yuko ibintu byose byarengerewe nta kintu kizima umuntu yasangamo aya mazi ndetse yageze no mu ngo z'abaturage zimwe mu nzu zabo zirasenyuka umushoramari Manzi Frank ufite inzu y'ubucuruzi ikorerwamo n'abantu basaga 160 muri Kicukiro Centre yagaragaje ko iki kibazo cy'amazi abasenyera bari barakigaragaje na mbere basaba ko abarimo kubaka uyu muhanda Sonatibe Gahanga bacukura imiyoboro y'amazi ariko ngo ntibigeze babona igisubizo aturuka ruguru Gahanga navo muhanda wose nta kanalizasiyo zayo zihari amazi arazinjira mu nzu yinjira mu banki yinjira mu bacuruzi agira muri cave nkuko mwabibonye amarifti yuzuye kandi n'ikibazo twagaragaje kuva kera nicyo kibazo gikomeye cyane turabashoramari twashoye angahe amafaranga tugira ngo dukore tuzashobore gutera imbere dukore n'ibindi bikorwa bindi ariko ntabwo turamara n'imyaka ingahe none inyubako yacu urabona ko yabaye birababaje cyane rero inzego z'ibanze zabyukiye mu gikorwa cyo kubarura ibyangiritse no kureba niba iyi mivu y'amazi yaturutse kuri uyu muhanda uri kubakwa kugira ngo bene byo bahabwe indishyi uyu ni Mukandahiro Hidaya umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kicukiro turimo turagenda tugenzura ngo turebe ibintu by'abacuruzi byabyangiritse tubibarura yego kugira ngo nihamara kumenyekana impamvu yaba yateye kwangirika kw'ibi bintu byaturutse kubiza niba hari waba bifitemo uruhare abe yabyishyura twahuye na timu z'abatekinisiye barimo China Road na RTDA byihutirwa bagiye gukora ku buryo bashaka inzira z'amazi yo kongera gutera abaturage abakuye mu manegeka kuri ruhura ya mpazi bagatuzwa mu nyubako zigezweho bakanyamuneza ni kose kuko ngo imvura iza kubasanga bagituye hakira ubuzima bwabo mu kaga ngo hari kuba havugwa indi nkuru turaryama tugasinzira imvura ikagwa nk'iri joro yarayigwa bukigwa rwose nta kibazo buri muntu wese yasinziriye arasinzira neza ahubwo nkaba nsaba ko uyu mushinga wakomeza n'ababandi bari ku ruhande rwacu bakaba bakubakirwa kuko mbona n'ubundi birimo birihuta ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali burasaba abaturage guhora bari maso abatuye hakira ubuzima bwabo mu kaga bakahimuka kuko imvura ikomeje kugwa umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho y'abaturage n'iterambere ry'ubukungu Martin Rugene yavuze ko abagizweho ingaruka n'ibi biza bari kubarurwa kugira ngo bafashwe ibyo ngibyo ubuyobozi burabafasha
bitewe n'uburemere bw'ingaruka umuturage byamugezeho ariko abaturage abayobozi batandukanye babirimo natwe tubirimo turiho turagenda tureba abagezweho ingaruka cyane kugira ngo turebe icyo twabamarira hari ibikorwa remezo byangiritse imihanda amateme ubu ngubu akaba ari byo twari turimo tugenda tureba ibyagiye byangirika ndetse n'imibereho y'abaturage ubu ngubu bashobora kuba bagezweho ingaruka ubwo twakoraga inkuru hari hakibarurwa ibyangijwe n'imvura yarayiguye hirya no hino mu gihugu ndetse ngo hanamenyekane n'abahitanwe nayo ndetse ngo hanamenyekane n'umubare w'abahitanwe nayo Jean Paul Turatsinze I Kigali Ahani dusoreje amakuru reka tubashimire mwese twabanye reka tunabifurize gukomeza kugira umugoroba mwiza indi gahunda y'amakuru kuri televiziyo Rwanda bageraho kwisambizuzwe nimuze gucikwa agataho kandi gahunda za televiziyo Rwanda zo ziracyakomeje